Abantu nari nzi ko ari abakera nibo batangaga. Abanyarwanda. Umuntu w'iki gihe umucyure utangiye, ntawaguha n'imbeba. Ni bake basigaye bagihana inka. Noneho nawe ntabwo wari uri kwemera ko iriya nka nyiguha. Uyu muco wari uwa kera. Kera nibwo bahanaga inka. Ariko kubona umuntu w'iki gihe uvuga ati ngwaye inka, ni za zindi zo mu kabari nk'izabanyagaye zigataha, wamugura icupa akaguha inka nta n'inkoko agira. Hano ayikwereke. Wow. Oya. Amaye. Njye kuri parcelle. Ngenda guha parcelle yo kuzubakamo, kandi urabona ko ari hanini. Kirasha wa mfura. Wow. Hello. Turi Intare Protocols. Dukora serivisi zitandukanye: ubukwe, anniversaire, bridal shower n'ibindi bitandukanye. Udukeneye wadusanga kuri nimero ziri kuri screen yawe. Namugira Nzovu. Papa wawe yari Nzovu, mugire umwereke icyiza cyo gushaka. Batangiye kukugabira. Mwene Musinga. Batangiye Kandi kukugabira. Nzovu ntanywa amata, ariyo gusa ndashimira umuvandimwe umpaye inka. Nibwo bwa mbere nahabwa inka kuva nagera mu Rwanda. Ariko ngo hari indi surprise agufitiye. Nta nubwo ari inka gusa ndi buguhe, kuko kuva wazana umugore nahise ntekereza ko ngomba kugufasha, nkakugabira nk'umuntu w'inshuti yanjye. Hari n'indi surprise ngufitiye. Baye nkugurire ikaziye. Oya, ntabwo ikaze. Wowe ngugurire ikaziye, ntangire nkuru ubwatsi Twebwe hakiri. tunywa amata ya Ahubwo ndayicyura mu gitondo. Ese uwo muvandimwe surprise agufitiye yindi? Surprise yindi? Agufitiye surprise hano ku muhanda ahangaha imbere. Surprise nyinshi cyane ya ka Surprise y'igiseka? Amaye akarega, arega urakunzwe kugeza igihe washakiye. Kuva watera iriya ntambwe, Kuva watera intambwe yo gushaka ukazana umugore, buriya twahise twemera icya, ariko nubyara noneho ibintu tuzakora ni amateka. Muzaza kumena. Tuzabire mbega, uzabibona nibiba. Uzabibona nibiba. Ntuzemera ko ufite abakunzi ubundi. Abantu nari nzi ko ari abakera nibo batangaga. Abanyarwanda. Umuntu w'iki gihe umucyure utangiye, ntawaguha n'imbeba. Ni bake basigaye bagihana inka. Noneho nawe ntabwo wari uri kwemera ko iriya nka nyiguha. Uyu muco wari uwa kera. Kera nibwo bahanaga inka. Ariko kubona umuntu w'iki gihe uvuga ati ngwaye inka, ni za zindi zo mu kabari nk'izabanyagaye zigataha, wamugura icupa akaguha inka nta n'inkoko agira. Hano ayikwereke. Amaji yigeze aguhereza inkoko se? Amaji yampaye agakoko njya kugatamira. Kandi nako ni agashwi, ariko yari inkuru. Yampaye agakoko gakuze njya kukarya. Ariko We nizo yoroye, ariko umuntu atanga icyo afite. Ese niba yoroye inka, amaji akaba yoroye inkoko, umuntu atanga icyo afite. Ntuze ko hari n'uguha inka kandi nta n'inkoko agira. Cyane. Akayiguhera mu kabari. Akayiguhera mu kabari, za nka zo mu kabari zidataha. Yaka, ubonye icyiza cyo gushaka, urakibonye. Gushaka. Urakibonye. Gushaka. Gushaka ni ngombwa. Ubu ibaze ko bitangiye aka kanya atarabyara, ibaze. Abavandimwe. Nakubwiye ngo nubyara uzabona Oya, urukundo. muzaba muhari. Uzabona urukundo tugukunda. Ninjye noneho azajya kubyara n'iriya nka yanjye Nayo iri hafi. ibyaye iri gukamwa, urumva ko ukuntu azaba ari uburyohe. Ibintu bizaba bimeze neza. Naho ubundi ni uko bimeze, kandi urakoze cyane. Ngufitiye n'indi Nawe surprise. uzagira abaguha. Oya, twebwe Uzagira abaguha rwose. Se akarage, uvuye utansabiye n'inyana koko? Uvuye utansabiye n'inyana imwe gusa? Ngusabire se niba Kandi njye yaguhesheje umugisha, njye twahuriye hano umukire aranga ngo uri kumwe na Yaka nababonanye, ariko hari impano Singuwe umufitiye. nyir'ubwite se? Kuva yashaka, umva ngo hari impano. Tuzamugabira ubutaha. Oya, singuwe nyir'ubwite. Aha. Yaka, urabibona rero ko tugeze muri ya sambu yanjye. Aho se nahawe se? Aha hose ni ahanjye, ubwo rero ndi Kuri muri gushaka kuri muri ba basaza bakoze kera. Oya, twebwe Ku myaka yawe. twarakoze, kandi n'ababyeyi bacu bagiye bakora. Ahubwo ikintu kitumye nkuzana hano, ndagira ngo nguhe parcelle yo kuzubakamo. Wow. Oya. Amaye. Njye kuri parcelle. Ngenda guha parcelle yo kuzubakamo, kandi urabona ko ari hanini. Kirasha wa mfura. Wow. Wowe uragenda utera intambwe Intambwe ushaka. Ushaka aho wumva ugarukirije, ukatira aho ngaho. Ehe. Yakamwana. None se, Ubonye ikibanza i aho Kigali. Nari ntabwo ko nagera na ruguru iriya. Nyine uragera aho ushaka, kandi yakubwiye ko ari hanini cyane. Nose urabona waharangiza? Urabona waharangiza? Reba ukuntu uhangana, reba. Wowe reba ukuntu uhangana, urabona waharangiza? Imana data. Reba ukuntu uhangana, urabibona? Wowe uratera intambwe aho uri bugarukirize, umubwira ati: "Aha harahagije." Bahita bahashinga imbibi. Cameraman. Sha, merekeza. Yakamwa, uyu mugisha noneho, uyu mugisha Umuntu ntabwo ubonye. yaguha. Umuntu ntabwo yaguha ngo Ya ni ukubaza iterera. Wowe uratera aho ugarukiriza. Cameraman, uramenye utakandagira muri ibyo bishyimbo. Ntabwo makandagira, humura rwose. Ibi nabyo urabihita ubimuhereza. Ibi bishyimbo byose n'ibirimo ahageza na arahita abitwara nawe. N'ibi bishyimbo se? None se ndaguha ahantu nkunyaga ibishyimbo? Wakatira hano umuntu akazarya no kuri uyu mushogoro. Wowe urahitamo, dore hari imyumbati, hari Oya. ibishyimbo. Kamera. Urabona ariko ni imyumbati nayo ntabwo mfite kuri Ntabwo ukunda ubugari se? Ubugari ariko mfite umwana w'i Muhanga. Reka. Buriya ngo i Muhanga haba ubugari Uriya mugore wawe ni buryoshye. uw'i Muhanga? Uriya mugore wanjye ni uw'i Muhanga. Urumva ko akunda ubugari. Mwumva ubugari, ngiye kujya ndya ubugari rwose nivuye inyuma, ngiye kujya ncungana n'isupu. Kandi uriya mwana ntukajye umubabaza, yaka. Ntabwo nabikora ikosa, ndamukunda Ikibazo birenze nushyika kugera. wasinze, uramukubita. Reka, reka, reka. Rimwe nibwo naraye hanze kandi yabinciyeho. Bwa mbere sha nk'umurongora ndara hanze uwo munsi rwose. Ibaze. Noneho arambwira ati, Wararongoye urara hanze? "Wowe umunsi narongoye bwa mbere ukandaza mu nzu njyenyine, ibyo bintu bibaho?" Wari wigendeye mu Nanjye nzoga. ngira isoni. Nanyweye agacupa nsinzirira mu ntebe, ndaremuka. Cyangwa wari wabonye undi muntu? Oya. Gusa ubwo ntibamwinjiye? Kuva twatangira kubana, sha, indangamirwa nabaye nshyize ku ruhande. Reka da. Ahubwo kambare. Ngo ntabwo ukijya mu ndaya? Ariko se mwambarira? Oya yaka, ibarire, ibarire baguhaye. Oya, We. ibarire. Mukire yakubwiye ngo hano hantu ni hanini, hitamo. Wowe uratera intambwe. Uratera intambwe ushaka. Uratera intambwe Uko ushaka. se? Watera gutya. Wowe Iyi si imwe urazitera. buriya. Iyo ni imwe nyine. Kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ahantu hazajyamo cadastre kabisa, nziza kabisa. Gatandatu. Ahubwo ndabwira umugore azanira kuri uyu mushinga banze gukora. Yakari kwitekerereza umushogoro. Undi umushogoro. Gatandatu cyangwa wahibagiwe? Karindwi, umunani, icyenda, 10. Etaje nzayizamuriramo hagati. Uzuka etaje. Hano na Maye. Annexe, annexe njye na kode. Banza ubwire abadiaspora gutera inkunga kugira ngo umva uzahita uzamuramo aka etaje. Mbonye ikibanza cy'ubuntu, mbonye ikibanza cy'ubuntu, mpawe inka y'ubuntu. Ubu rero igisigaye ni ukubonera inkunga nkazamuramo ka etaje, nanjye nkajya ndarama mu kageretse. Ushaka ko amagorofa angahe, Yaka? Nanjye nkajya ndara mu kageretse rwose. Ushaka ko amagorofa abiri gusa? Icyenda, 10 ntizagizira. Oya, nushaka ko umfungira ahangaha. Ahangaha ubwo se cyujuje mesure, Yaka? Ubwo cyujuje mesure? None se yaka, urabona hano hantu ariho honyine ugomba gufata? Njye mfashe ahangaha, uzajya ugenda unyongeza. Rero naguhaye isahani wikoreremo, none utangiye guhaga utariye. Yaka, eh. Ikibanza si Ni hanini cyane, Yaka. Wakimaye cyose Intambwe 10 nizo. Wakimaye cyose nkajya kugisumbisha nkamaji, nkajya kwigurira mu cyaro. Yaka, Ikibanza cyo Kujya mu kuba mujyi mu cyaro? kingana gutya. Ntabwo waba Ubwo mu se cyaro amaji ko waramenyereye. yasumbishije agasaguraho B1 jini akajya kugura mu cyaro, buriya nanjye hano umpaye rero, hano umpaye nshobora kuhasumbisha nkajya kugura mu cyaro kubera ko urabona umpaye n'inka, nkajya kwiyororera mu cyaro. Ubwo baguhaye inka, baguhaye n'ubutaka. Ubwo inka ni inka, nikunanira kuyijyana i Masisi uzahita uyizana hano. Nawe nikunaniza. Ni ukuvuga ngo aha Noneho yakuntu uzaba uturanye n'abakiriya bari ama etaje, Yaka, uradukiranye noneho karabaye. Oya, Imana niyo itanga. Gusa mbaye ngushimiye. God bless you. Kabisa. Imana Shimira umukire kwanza, mushimire, wanze mubwire abantu bo ku Ntare TV, umva wanze. Ufitemo agakesi ariko baza n'urwanywa icupa rimwe. Oya, ntacyo bitwaye rwose. Nanjye Ko nanjye n'ubundi ntabwo nari kukugabira gusa ngo utahane inyota. Usome, usome rwose. Ubwo iriya itarabyara, ariko usome ku mata izabyara. Oya, tugomba Kabisa. kuzayasoma tukayasangira kabisa. Uyu ni umushumba wawe, uyu nguyu ni umushumba wawe rwose. Uyu ni umushumba wawe, nushaka utagira umuha amategeko, umubwiye amazina y'iriya nka. Iriya nka bayita Mutesi. Umutesi, akazi no kuririmba akaririmbo k'umutesi, ahita anayihimbira indi yaga n'umuhanga. Yizire Mutesi, igera hino nkubaze icyo kinyibutsa ukuntu twakundanaga. Ubwo gisupusupura ari bugufungisha. Hello. Turi Intare Protocols. Dukora serivisi zitandukanye. Ubukwe, anniversaire, bridal shower, n'ibindi bitandukanye. Udukeneye wadusanga kuri nimero ziri kuri screen yawe.